Ndi papa sava. ubwo mumaze kwica akanyota papa sava rwose mwatubwira ikibagenza kuko ndabona wazanye n'umusore kandi ibyo bintu ntaho biba rero rwose mwadusobanurira ikibagenza icyo ari cyo. Murakoze. Wa mugani nazanye n'umusore wanjye ariko ubundi urabizi mu gihe se atarakwa byemewe ngo umuryango wose umubone ntabwo twakagombye kuzana. Ariko icyo nshaka kukubwira nuko nyine ubwo byabaye nyine urabyumva biba byabaye. Yego. Wowe nanjye turangana rwose turi bakuru. Uko ibintu bigenda turabizi. Nibyo pe. Niba namuzanye rero nuko icyo nshaka gusobanura atari njye wagisobanura. Nagira ngo niba bikunze ntibyitwe ko yivuze mu rugo rwawe sibyo umuha umwanya nanjye rega ndashaka kubyumviraho ibyo bintu kuko sinasobanukiwe ibyo ari byo. Ndakumva rwose nk'uko bivuze turaziranye twarasabiranye tuhurira he uri inshuti magara rwose biri n'amahire ariko rero utajyanye n'igihe kiramusiga umwanya n'uwe rwose yatubwira akadusobanurira akatubwira. Murakoze mwa babyeyi. Mbere yuko ngira ibindi mvuga byinshi ndasaba ninginga ko rwose twaganira umukobwa hari kuko mbere yuko twinjira hano batubwiye ko hari rwose. Ukaba waje kunekera mu rugo se sha? Oya mubyeyi urumva kubaza si ikosa. Nasabaga ko twaganira nyina hari uko rwose niwe wankoshereje pe. Agukosereza ate? Waje kubenga waje kugira ute? Dusobanurire. Nasabaga ko rwose yaba ari hano rwose. Umva ispe umva mbwirira umukobwa azi hano. Muhamagare. Naho icyo warubuze cyaba ari ukuneka burya bakundanyeho ubwo hari ukuntu umuntu aza akabaza ati ari nako numva birimo ibindi bintu rwose nanjye bisa n'ibyanshobeye akibimbwira ndavuga nti rero ntago nabijyamo ngo mbyivangemo. Nari mbitabye ngo ni mwashakaga. Nari ngutumijeho. Ibiki si ibyo wakoze ntabyo uzi. Yewe wowe nyine hari undi uhagarariye se kabahagarariye umuryango wahibereye. akose sheri kunyuka inabi ninde waduteye. Umva si nkuko inabi kuko nawe ubwawe uri inabi. Oya kandi nanone witangira gutukana mu rugo rw'abandi. Erega turi abashyitsi uri umukwe. Kuki? Oya none se umukobwa wambenze si uwabo. Ngo iki? Umva sha umva reka nkubwire. Umwana wacu aracyari mutoya. Urukumva? Tubwire niba ubenze tubimenye cyangwa se niba ubuze ubushobozi tukuremere. Utahi rusabe birangire urumva ubukwe butaye. Azaza korera inkwano abantu. Urumva? Azaza korera inkwano banga. Ariko rwose ndakugira ngo ngusabe ntunterere umwana urubuga. Uramyuta nterera umwana urubuga. Rero papa sava. Reka mvuge ibi bintu mu mazina yabyo. Sibyo? Erura tubwire ibyo byagenze. Sibyo? Niko. Ubu ngubu umutima wanyemereye ntumaze kwemerera undi muhungu. Yewe. Oya ubu umutima wansezeranyaga ko urukundo wanyemereraga kuzampa ubu ntumaze kurusabagiza mu bandi. Kasakomirora. Ibintu n'ibiki. Umva papa sava nkuko nari narabikubwiye. Sibyo? Njyewe ndashaka ibyanjye. Nari narabikubwiye nk'umuntu waje umpagarariye uje kumfatira irembo.
oya nose bone mubizi sinaje se ariko uyu musore tuzi wenyine wafashe irembo nawe zirahari ibyo mwazanye byose birahari rwose yewe rwose hatazagira ukubeshya inzoga zo kuganiriraho narazizanye papa sava wivunika nanjoro narayizanye twarabibonye turabifite birahari rwose ibidahiro nabizanye ibibumbiro narabizanye nta kintu ntaza umva sinazanye n'ababyeyi birahari n'inka dore iranerera ejo bundi wakumva inabyaye reka da rwose ukundeba irahari ni meza nuko numva aje mu gihe kibi ukundeba uko mfite agahinda gasendereye umutima nese hagatewe n'iki koko ikibazo gihari ko hari umukobwa akaba hari njyewe rero yambwiye ati umerekeze se ndaguherekeza wa mwana we bataratumiza umuryango wose ngo nsabe ati njyewe ati hari ikibazo kandi kirakomeye ese ikibazo gikomeye gituma njya kwa sobukwe urumva abandi basaza bataje abakecuru badahari umuryango ndavuga ni wenda arashaka kugira gutya akabikora ku buryo bworoshye ikibazo ufite n'ikihe wakivuza reka rero njya mbihere mu mizi sibyo yego ikibazo kimeze uko murabizi ko twari twafashe irembo yego ibyo twari twasabye twari twarabitanze narabitanze rwose ibyo twasabye rwose twarabitanze twabahaye n'inka sibyo ndarazirongoye papa sava umukobwa wabo agira utya ejo bundi aniveriseri yawe yabereye mu mujyi ugize ngo simbizi ariko buretse nta umusore amuterera iva musabe kumubera umugore nawe avuge ngo yego abizi ko inka yabo iri hano urumva iyo ngiyo numvise iri yenda kubyara nayo turayijyana ubiziranye n'umukobwa nayo turayijyana uwo musore wundi nzana amafoto nzana videwo nzana amafoto ariko iki warabimenye ufite videwo nta kindi nshaka uretse ibyanjye niko nyirako ndashaka ibyanjye ibyo bavuga byarabaye ntibyabaye uti subiza mwishimuza nyine byarabaye ariko ntabwo nabenze iri ni ishyano utikima niko ubu ndazibanwa nzerekeza koko ubwo warishingiye nako se ngiye mwagira ngo uriya muhungu utamwemera wowe uguta utamwemera ukemera ko kwambika impeta yawe nagusaba ibaza umuntu basaba ngo amubere umugore akemera ngo yesi mwe ababyeyi mwe mu kinyarwanda yesi bivuze mu kinyarwanda bisobanuye ngo yego ubwo nimba agusabye ko nimba mubera umugore akemera azi ko ibintu byose twabitanze naguhamagaye mbabaye ariko sheri ntago iriya ari impeta yo muri kiliziya iriya ni impeta yo gusaba urukundo none nyuma wakibone niko ubu ntabwo wamugana ugusohoreyeho nk'umukobwa wubwira samba nasabwa ahubwo se iyo mpeta warayambaye urabyemera ko wayambaye banza utubwire warayambaye urabaza kindi cyo yego narayambaye none se ko nagize anniversary se wambara impeta barafashe irembo koko hanyuma yazanye nyine impeta n'ururabo noneho nanjye nanga kumukoza isoni ngira impuhwe ndayambara ariko nari nzi ko nzayimusubiza mbese isoni wemera kuzikoza njyewe uzi ko ufite ubukwe mbese isoni wemera kuzikoza njyewe umva ese ubundi papa sava turaburana nimba yaranze gukoza abandi basore isoni akumva yazikoza njyewe ubu turaburana iki ngenda ndashaka ibyanjye nta kindi nshaka dore abangaba n'abashyitsi ndashaka ibyanjye ibyo bintu biziranyeho na nyoko oya njye nuko nanze kumuteza jamais daravi jamais wanze guteza undi musore abantu uravuga utireka nese ubwo wambaraga impeta wumva uzamushyiraho kandi uzi ko uyu nguyu yafashe irembo wumvaga bizagenda bite ko azayikuramo ngo akayimusubiza akazi ubundi ubwo tujya tuvugisha ukuri ubwo ngubwo niba uvuze uti nanze gukoza isoni undi musore uzi ko ufite undi uyu nguyu wari uzi aho ari ubundi ikindi gihe azagenda bwo akaza akakugundira mu nzu ubwo uzazimukoza byo byaje mbese ubu yararebye abona urubwa rumbere ufite imitima ingahe yo guterekamo abasore babiri ufite imitima ingahe yo guterekamo abasore babiri subiza ngaho rero nyakugira imana nagira ngo mubwire ngewe icyo nyine uyu nguyu ubwo ikibazo cyo muracyumvise
yavuze ati umuntu rero utinyuka akavuga yesi akayibwira abandi yarangiza impeta akayambara abizi ko mpari atanabinsabye nibura ngo ambwira ati uyu muntu ibiki n'ibiki n'ubundi mushyize mu rugo nizayerere ntabwo byavamo yari umusangamo byacyuriye yewe ibintu nabazaniye ndashaka ibyanjye yari yambwiye ati nagwaye 380 yari yo kwitegura no kugurira abantu muri bujyane icyo kunywa 300 nibyo twakoreshejemo babiduhe byo twigenda papa sava ndakubaha ariko neka kandi uyu musore wawe tumwemerera umugeni natwe rwose ntabwo twabonaga ari uzagira icyo amarira umukobwa wacu ibibero by'umubyeyi bicumura byicaye inka murayifata muyitwarira hari nababwiye ko ihari rwose iri hafi no kubyara sinayisiga umuvuna muhita nkuye amata ku munwa urumva hanyuma ayo mafaranga bamwavugaga sinzi ngo utwo yari yararundarunze ngo yacuruza agagira gute fata amafaranga y'abandi uyabara uyabahereze wabaha inyungu wabaha igishoro ariko bagende bayajyanye yabikoze ku ngufu reka bataye ntabwo urankira yabikoze ku ngufu ku myaka ufite uri umwana wo kutavuga ngo hoya ku buryo ibintu by'umugabo babisagarira uraho ukanuye n'ubundi nyine aba ni umuryango natwe turi umuryango abantu barahanana bikagira icyo bitanga nta kuntu twagoragoza mukagumana oya ndashaka ibyanjye ubume birarangiye ndashaka ibyanjye nkajya gushakira urukundo ahandi nta rugo ngifite muri uru ntumva nta rukundo ngifite muri uru rugo rwose ubu ntabwo twagoragoza ndashaka ibyanjye ntabwo twagoragoza umva reka nkubwize ukuri muze reka rwose dede umva dede ntigisangira umwobo ariko sheri nta kintu umva tansiyo umva nta bya sheri ntabwo ndi sheri wawe uranyumva uzaba se ntabwo njya nsangira inyanya n'inyoni nyuma wakibura umva papa sava ndashaka ibyanjye tuve hano ndashaka ibyanjye nigendere kandi ubwo narangije nukomeza urabizi